Gusuzugura sha. N'ubundi ku kazi bakwirukanye. Aha. Ugiye kureka inzoga, ubundi amafaranga wakoreshaga unywa inzoga tuyakoresha ibindi. Ariko ubundi uko umeze uku, ubwo telefone ye urayifite? Okay. Ubwiza bwawe nanjye mbubona nasinze. Look at this dude. Wait till you see the Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus. If you're giving up a chance. Let's solve it. Let's solve it. Let's solve it. Ariko abo muri uru rugo bagiye hera. Kabaye. Ubundi ninde wankubise? Umva mbese. Queen we! Have sha. Queen! Karame be. Ariko sha, ntabwo uba wumva ko umwami yaje. Stop the cap. Usigaye unsuzugura. Eh? None se? Usigaye unsuzugura sha. Nese chéri. Eh, sha, sha, ibiki? Ese ugarutse ntabwo wakoze? Bajye pa bidi. Ariko Queen, uzi ibintu byambayeho? Yewe, nagiye ku kazi nasinze, none baranyirukanye. Ariko buriya sinabyo bimbabaje, ubu ndi kubabara hano mu mavi. Bamuye n'abagabo bawe barankubita. Kuko nakumye. Urasetse. Abagabo banjye. Urasetse sha. Abagabo banjye. Abagabo bawe. Mbivuga. Uvuga Inzoga, izi nzoga z'ukunda zizagukora. Ah, mva none ndetse. Nyumvira. Cacaka nawe, ibyo ukunda bigiye kugukoraho. Ehe, ibyo nkunda Yeah. ubwo ni ibiki? Ibintu biki? Ari bobo. Ntabwo bizi ibyo ukunda. Bajye pa bidi. N'ubundi ku kazi bakwirukanye. Aha. Ugiye kureka inzoga, ubundi amafaranga wakoreshaga unywa inzoga tuyakoresha ibindi. Ariko ubundi uko umeze uku, ubwo telefone ye urayifite? Ah, telefone yo ngiyi nayibutsa sha. Eh, njyewe nzi ubwenge. Okay, sawa. Ama inzoga ndazireka, amafaranga nanyweraga tuyakoresha ibindi. Yego. Ariko nawe rero untege amatwi. Eba ayo naguhaga yo gukoresha imisatsi, ubu nawe urahita ubireka uyiyogoshesha agapara, hanyuma nawe ayo ngayo yakora ibindi, si byo se? None se chéri. Eh, chéri, chéri biki? Ubundi se igihe nabaga mfite umusatsi ko aribwo nabaga ndi gusa Ko neza? nari mfite akazi none bakaba banyirukanye se? Nyine. Azongera Ariko nawe kuka ako kantu ushyizemo siko. None se ubwo ngubwo umusatsi ko ari wungira neza? Ibaze, ariko mfite agapara ubu ngubu kandi umusatsi ari wungira neza. Uri umugore wanjye, hari abandi ushaka ko bakureba? Ntabwo. None se abandi Sawa bose rero. mfite ni bande? Ariko sha, harya uri kuvuga ngo umusatsi niwo ukugira mwiza? Ngo sha be. Okay. Ubwiza bwawe nanjye mbubona nasinze. Game over. Wabyumvise? Mbubona nasinze sha.